ntituri aha mu mahanga guhangana n'ubuzima. Ndagusuhuje cyane, ndaguhobeye cyane, ndagukunda cyane, kiremwa cyiza cy'agaciro, aho uri hose ku isi, ndabakunda mwese. Uyu munsi ndasunikirwa kuvuga kuri relation toxique ziri kuba kwiyongera cyane mu buryo bukabije hatekerezaga. Ubundi nje namenyereye gukora ku ma relation toxique fasha ba bantu bari kumwe n'abasociopathe, abapervers narcissique cyangwa se abapsychopathe. Ikibazo kiriho ubu cy'amarorasiyo yo mu Banyarwanda atangiye kuba rorasiyo toxique biri kugenda bifata indi ntera. Nkurikije kazaje mu maso yanjye, nabonye yuko hari ikintu nabikoraho, hari ikintu nabivugaho, kuko hari ibintu nagiye mbona bose bagenda bahuriraho. Mbona yuko hari ukudasobanukirwa. Shuti nziza, kiremwa cyiza, iyo tuje mu mahanga tuba twinjiye mu yindi system. Ntago tuba tukiri muri sisiteme yo mu Rwanda, tuba twinjiye mu bundi buzima. Uku guhangana n'ubuzima, bamwe bahangana n'ubuzima igihe runaka gitoya bitewe n'inzira bahisemo gucamo, cyangwa se bagahangana n'ubuzima igihe kirekire nabwo bitewe n'inzira bahisemo gucamo, ndetse bitewe n'aho baherereye. Uku guhangana n'ubuzima harimo no kudasobanukirwa sisiteme umuntu yinjiyemo, cyangwa se kudasobanukirwa n'ubundi icyari gihishe, ku buryo binjira muri sisiteme ya sisiteme igahita isa nk'aho ari urumuri rumuritse bya bindi byari bisanzwe bihari bitagaragaraga. Iyo tuje hano hanze tuza turi kategori zitandukanye. Hari abaza bakaza kwikora business zabo bakisubirirayo. Hari abaza bakaza baje kwiga, bakaba baje kwiga ariko bazasubirayo. Hari n'abandi baba baje bamara kwiga bakaguma hano. Hari n'abandi baje bari hano bahisemo kuguma hano. Ni kategori zitandukanye. Dukuyemo babandi biyizira baje gusura cyangwa se bazanywe na business, abo tubakuyemo, abandi twese twisanga mu kintu cyo guhangana n'ubuzima. Uku guhangana n'ubuzima hari urwego busanzwe bigera nshuti nziza umuntu akaba atagihangana n'ubuzima ahubwo ajyana n'ubuzima. Iyo uvuye mu Rwanda ukaza hano kuri buno butaka, wakwiha uburenganzira bwo gusobanukirwa yuko uje guhangana n'ubuzima. Intego yonyine ni byiza kuyigira, ariko ku rundi ruhande birafasha. Iyo umuntu abasha guca bugufiya akakira icyo abona gishoboka cyo gukora gihari, natsimbarare ku kitaraza, natsimbarare kuri ya madiploma afite, akemera guca bugufiya agakora icyo abonye aho ngaho ari muri icyo gihe cy'ubuzima agezemo. Ibi bifasha kuri côté mental, kuri côté émotionnel, kuri côté social,
kuri kote fiziki, ibi byose kandi bigafasha kuri kote ya finansi. Ibi bigufasha gutera intambwe wishakira ibisubizo by'ibibazo byawe bwite ufite mu buzima. Aha niho hava iki? Aha niho hava uburenganzira. Kiremwa cyiza, ni gute baguha akazi runaka ukakanga kandi uzi neza yuko aho waturutse hari iwanyu na konte ya banke yuzuye, nawe aho ngaho uri nta amafaranga menshi ufite ku mufuka, ku rundi ruhande n'ibyo wize wenda wageze muri icyo gihugu, ibyo wize ugasanga byarataye agaciro, ahasigaye ukanga akazi. Kandi ibyo wize mbese bitari byaboneka muri icyo gihe urimo cy'ubuzima naho ngaho uri. Ubwo mu by'ukuri kiremwa cyiza, uko ntabwo ari uguhitamo inzira igufungirana. Iyo nzira ubuciye wemeye guca ni inzira koko iguha uburenganzira. Ntabwo wakwicara ngo ufate izo nzara wamenyereye, wenda wavuye mu Rwanda wifite za nzara zawe ndende, ni byiza ariko uzikate usige ka verini, nibuze twa dufaranga wagendaga ujya kugira gukoresha gukoresha izo nzara ujye uyabika buhoro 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 buhoro, ahasigaye ukore akazi baguhaye ako kabonetse kose wifitiye ya ntego yawe ku mutima, ibindi byose bikazaza nyuma. Ibyo by'inzara no gusa neza bikazaza nyuma. Rega ushobora gusa neza mu buryo bwawe buri simple muri bwa buzima wari wamenyereye n'ubundi mu Rwanda, ukaza gutya ukagira ubwo buzima ariko ukemera ako kazi ugashyira amafaranga ku ruhande, utagiye kugendera ku buzima wari waramenyereye mu Rwanda, kuko winjiye mu yindi sisteme ihenze kurusha iyo wari urimo. Amafaranga niyo wayakorera uzayakorera, ariko ubuzima burahenze, ntabwo ushobora gukomeza kwitwara kugira imwe mu myitwarire nshuti nziza nk'imyitwarire cyangwa depense wakoraga uri mu Rwanda. Si byaba byiza guca bugufiya, umuntu akakira icyo abonye muri uwo mwanya? Natwe twarabikoze, nta kazi njye ntakoze kugeza aho ntangiriye kwiga, kugeza mbyaye narakomeje niga mbyara kandi nkora. Hari n'abandi bagenzi banjye, ni gutyo si njye njyenyine. Shuti zanjye, iyo muje muri sisteme yindi mugomba byanabafasha kugendana n'ubuzima, kuko birababaje. Mu minsi yashize hari conference nari ndimo ndi kumwe n'abantu, irangiye hari abagabo b'abantrepreneur babiri n'ubundi dufashanya tuganira mbese dufashanya mu bintu by'intuze mu bintu nk'ibyo ngibyo. Mbegereye ndamubaza ndese nta kazi ufite muri iyi minsi, kuko ni umuntu kubona business ye byonyine ni ibintu biteye ishema. Uburyo yatangiye yaje ari nkatwe twese tuza mu mahanga, agatangira gahoro gahoro, muzi nawe mu buzi busanzwe buciriritse kandi ari umuntu wari warize, agatangira gahoro gahoro kubona ukuntu buri mwaka business ye igenda izamuka, tukagenda duhura mu makonferanse nk'ayo ngayo. Ni ibintu binezeza kuko igihe cyose aba ari kwangaje abantu. Icyo gihe namutunguye ndamubwira nese ni akazi noneho ufite muri iyi minsi? Ikintu yansubije ni icyo ari kumwe n'undi mugabo w'inshuti ye, nawe
ikintu yasubije yaransubije ngo nizere yuko udashaka kumbwira yuko mbese wifuza yuko nangaja abanyarwanda bagenzi bawe. Ndamubwira nti kubera iki ngo n'abantu bananiye, n'abantu bafite indi mitekerereze, ngo bari muri bule yabo, abantu ngo badashaka guca bugufiya ngo bakire n'icyo ngicyo gisebye ngo kuri bo ni ikintu gisebye, abantu badafite imbaraga. Mbyumvishije narasetse. Mugenzi warambwira ati niko biri, ati sinzi niba mu gihe cyanyu mwebwe muza ariko ibintu byari bimeze, ati ariko nanjye aba bantu sinshobora kubakoresha. Muce bugufiya ayo madiplome niba hari n'izo ntego zihari ni byiza, ariko duce bugufiya twige kwakira icyo tubona cyose gishoboka. N'amabanke umuntu aba yarasize inyuma niba uyafite ni byiza, ariko na konte yuzuye muri banku niba uzi ko utayihafite, byari bikwiye kugira ikintu bikubwira ukemera gufata n'utwo ngutwo dukeya, kuko birakugaburira. Muze mu mahanga muri iyi sisiteme. Nibuze inama nabagira, mwarize gutwara imodoka kuko bizabafasha. Muze muri iyi sisiteme muri abantu bafite discipline kandi bakunda akazi, akazi bakoreye mu buryo bwiza. Kuko niba udakunda akazi wakoreye mu buryo bwiza, uzisanga mu bibazo uri kumwe, uri kugendana n'abantu bacuruza ibintu runaka, cyangwa se uri mu marorasiyo ari toxique, kuko ubasha noneho kudepanda ku muntu ufite amafaranga, bakumanipire, bakwangize. Muze uciye bugufiya, mukore ako kazi, nimwibagirwe inzozi zanyu, nimwibagirwe intego zanyu, ariko mugakore shuti zanjye. Buhoro buhoro igihe cy'izo diplome cyo kuzikoresha cyangwa igihe cy'ishuri kibonetse, mukore iryo shuri. Ariko n'iryo shuri ikintu cyiza urikora ukora, njyewe ahamubona nize nkora igihe cyose. Wige ukora, ushyira amafaranga ku ruhande, amafaranga ku ruhande ushyira ku ruhande, nibuze uzabashe kugira kwiyishyurira ya perimi y'imodoka, ahasigaye ubona imodoka. Muri ubu buryo ubasha no gukora kubona ibiraka biri ahantu kure. Mwige kuryama neza, kurya neza, kunywa inzoga zigabanyije, kandi mugendere kure. Ikintu icyo ari cyo cyose muje musanga kuri ubu butaka kitabaha stabilite na sekurite ku buryo buri mental, ku buryo buri emosiyonel, kuko ibi ngibi iyo bitari stable, iyo ugize ikintu kikwinfluensa mu buryo buri mental, mu buryo buri emosiyonel, ibintu bigira ingaruka. Kuki bigira ingaruka? Mu gukura kwawe bigira ingaruka kuri finance zawe, ntago uba ukibasha gukora ibyo ukora nk'uko ugomba kubikora. Mwirinde kugera hano ngo mujye mu bintu bituma mu mutwe hatangiye kuba ukundi kuntu, bibibagiza icyari intego.
bitabungura bitungura wa mufuka wawe ahangaha mu mufuka bitagwa amafaranga cyangwa bitungura ahangaha hejuru cyangwa byungure roho yawe.